Muraho, meze mute, mukuru yanyu. Welcome back my YouTube channel, Confiance TV Show, ndabasuhuje. Aho muri ndetse nawe mwerere hirya no hino mu gihugu. Amahoro y'Imana abane namwe. Ni Confiance TV Show rero nk'isanzwe. Niba uri mushyashya hano tugahaye ikaze. Kandi nkwibutse gukora subscribe, sharing n'inshuti zawe kugira ngo ujye ubasha kubana. Nanjye umunsi ku munsi. Narimba kumbere rero harashize iminsi. Tutavugana I'm sorry ku bantu bagiye munyanishyira ngo mbese ndi hehe ko ntaboneka ni ukuri nongeye naje nangarutse kandi nizere ko namwe aho muri bazima mumeze neza cyane ni Confiance TV Show nk'isanzwe rero ku batameze neza mbihanganishe mukomeze kugira kwihangana niba kandi urwaye nawe Imana irahari izagukiza uburyo bwose aho waba ndetse naho uherereye ku buryo bujye butandukanye reka nkubwire ngo ihangane kandi ukomere nse rero ngiye gukwereka kukubwira ibintu niba uri umubyeyi uri umumama ufite abana ni isabune ndetse n'amavuta nshaka kukwereka byagufasha kugira ngo abana bagire uruhu rwiza bagire umubiri mwiza usa neza uzira kandi byo bindi byita ngo iki umwera cyangwa se uduheri hajya ibindi ni ibiki twatuntu twose tugenda twataka uruhu ugasanga nyine tufite ukuntu turi jene ku mwana So ni rero nanjye maze iminsi ndimo gukoresha nabonye ari byiza cyane ndavuga why not nta sharing abakunzi ba Confiance TV Show kugira ngo nabo babigerageze kandi ndabizi neza ko muzaza muri comment mukambwira ngo wow birakora cyane so icya mbere rero gukwerekana isabune nabibonye nayihanganira nyine nayikoreshejeho niyo ndimo gukoresha nayikase isabune ya citro ni ya Moab ako nyine ni isabune nziza ku mwana irinda uruhu rwe kumagara ndetse igatuma igakuraho imyanda nta kibazo gitera urabizi neza ko ikintu cyose cya citro indimu ari nziza ku ruhu rw'umuntu irinda utuntu twinshi tuza twataka uruhu so isabune rero ku mwana ni nziza cyane impamvu nayizanye muri aka gasashe ni ukugira ngo nujya kuyishaka uzayibona ni isashi iba irimo gahumura neza cyane ariko So guys, isabune ni nziza ku mwana nitangira kuyikoresha nari nayisuzuguye kubera ko iyo nakoreshaga nabonaga itangiye kwangiza uruhu rw'umwana urabizi hari amasabune abantu benshi twakundaga gukoresha ya Johnson cyangwa se Tembo cyangwa n'ibindi ibyo byose nari narabigerageje byaranze ariko iyi citro aho nyimenyeye umwana afite uruhu rusa neza cyane siyo gusa rero nshaka kubabwira hari n'amavuta aya mavuta bayita ibeloni yusi mu kuyareba mu kuyabona aya mavuta nayo ni meza ku mwana iyo wayasize umwana aya mavuta ni sawa cyane so aya mavuta rero akozwe nayo mu gikakarubamba turabizi twese ko igikakarubamba nacyo ni cyiza ku mubiri wacu hari ibintu byinshi gikuraho amatashe ibintu by'amase ibintu by'ibirabagure n'ibiki gutuma uruhu runyehera rugatoha rukorohera cyane so aya mavuta rero nayo ni meza ku mwana wayakoresheje ugakoresha n'isabune ndatekereza umwana agira uruhu rwiza cyane anyway ushobora kuba uri n'umuntu mukuru wifuza kugira uruhu rw'ababebe
So nawe rero uyikoresheje byaba ari sawa cyane. Impamvu rero naje kubasharinga aya mavuta n'isabune nuko hari umuntu nanone yari yarambajije ati mbwira umwana umusiga umusigiye sabune nako sorry umusiga umuhagiriye sabune ukamusiga yaye mavuta. So narabimubwiye namubwiye genda ubigerageze urebe, ariko yarambwiye ati bya bintu birakora pe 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 pe, ubu tuvugana nawe nibyo akoresha. So kugira ngo umenye igiciro cya rero aya mavuta, agura amafaranga makeya cyane cyane, ni 500. Iri cupa uko muri kuribona ni 500. Noneho iritoya kuri ryo rigura 3500. So si ukuyamamaza cyangwa se kugira ute, kubera ko nta byo kuyamamaza bampayo, ariko nuko ndimo kubasharinga kugira ngo niba uri umumama, niba uri umubyeyi ufite abana, aya mavuta wayakoresha kandi amara igihe kinini nayo ahumura neza cyane. Murabona ko njyewe nyagejeje kure ndimo kuyakoresha. Urabibona? Muriko murareba, muriko muraraba. Yes, afite impumuro nziza cyane, n'amavuta nayo ameze neza, atuma uruhu rw'umwana rumera neza, rugacya, rukamera neza cyane. Si byo nirirwa mbabwira ku bantu mwese muzi igikakarubamba, murabizi sinabasobanurira byinshi. Aya mavuta rero ntacyo ahindura nk'umwana, niyo yaba ari igikara aguma kuba igikara, niyo yaba ari inzobe aguma kuba ari inzobe, niyo yaba ari imibiri yombi nyine. Gusa icyo akora ni uko akesha uruhu cyane, rugasa neza, rukirinda umwera, rukaba rumeze special. So ni kimwe rero n'isabune nayo nuko, nayo nabonye nta kihinduraho, gusa icyiza cyacyo nuko uba umeze neza, ufite uruhu rumeze neza, rukeye, runyehereye. Yes, mbese sinzi ukuntu nabibabwira ngo mubyumve. Abantu muri kuri Confiance TV show muzagerageze aya mavuta, ndabizi neza ko azabafasha. Kandi niba nawe uri umuntu mukuru, hari abantu bakuru batajya bisiga amavuta y'amazi mu maso, aya mavuta rero nawe wifuza kugira uruhu rutohereye rumeze neza runyehereye, wayakoresha cyane akagufasha kugira uruhu rworohereye. Ikindi kandi nabonye kuri aya mavuta nuko ebana araramba pe, amara igihe. Hari nk'amavuta ubureba ugasanga ukozemo, hari utuvuta nabonye wisiga mu minota 30 akaba yakuvuye fiagurutse. Reka reka, aya ngayo uko wayisize niko ukomeza kuba, ukomeza kugira nyine umubiri udafite umwera, usa neza, ufashe nyine rwa ruhure, ukavuga ati kabisa ibi bintu ni sawa cyane. So niba ufite umwana mutoya, ufite uruhinja, ufite witegura kwibaruka, by the way ibindi bimweretse wabikoresha kandi byagufasha ahantu hose. So nibagiwe kubabwira iyi sabune nayo ntabwo ihenze, igura amafaranga makeya cyane, igura 1500 mu ntara. Ariko abantu bari mu mujyi wa Kigali ndabizi neza ko iyi sabune mukibona mu mabotike ahantu hose muyigura ku mafaranga 1000 mu ntara. Sinzi impamvu bazigurisha cy'5, ariko ndabizi neza ko i Kigali zigura amafaranga 1000. Ndabakunda cyane rero, ni Confiance TV show nk'ibisanzwe. Akomeze kugira ibihe byiza, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe, kandi mbibutse ko gukomeza gukora subscribe, tuzamuka tuva mu binyacumi tukajya mu binyejana, tukagera mu binyagihumbi, tukagera tukazamuka tukazamuka kugeza igihe nyine natwe tuzuzuza wa mubare w'abantu benshi cyane. Kandi ndabizi cyane ko ni ukuri bizakunda, bizashoboka, nta kintu kijya kinanira Imana, kandi ngo Imana ifashe ubifashije. So namwe nimumfashe rero kugira ngo dukomeze tuzamuke, tuzamuke, tuzamuke. Ni Confiance TV show nk'ibisanzwe rero, ndabakunda cyane, mukomeze kugira ibihe byiza, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ndabakunda cyane, naho ubutaha, ciao ciao.